Reka tubasuhuze inshuti mudahwema kubana natwe kubw'ijambo ry'Imana. Turi kumwe n'umukozi w'Imana Yesu nashimwe. Yesu ahimbaze cyane. Aho mugiye kuganira, amazina yanjye nitwa Nzabandora Patrick. Ndi umugabo kandi ikindi ndi umubwirizabutumwa bwa Yesu Kristo. Ndashima Imana rero ko mwanyakiriye imbere ya kamera y'Umuremyi TV ndetse ni Yizerwa TV ndetse na Shaka Imana TV. Ndanezerewe rero kubana namwe muri uyu mwanya mu biganiro kandi byiza bituryohera kuri izi channel z'amavugabutumwa mwashyizeho kugira ngo turusheho kumenyesha abantu iby'ubutumwa bwiza by'ubwami Yesu abahungisha. Uravuze ati ndi umuvugabutumwa, mpita nibaza umuvugabutumwa burya abagenda n'uguhanura nyine ko abahanuzi muri misi muterewe icyizere, mubona muri guterwa n'iki? Muri iki gihe cya none duhagazemo turi mu gihe kigoramye, kandi Bibiliya bivuga ko ari igihe kigoramye cy'ubugoryi, kandi kigomba kubaho, kigomba no gusohora tena. Kigomba kubaho no gusohora. Iki gihe rero impamvu abahanuzi baterewe icyizere buriya ni ukuvuga ngo urabona ko iyo hariho uruganda rukora ibintu runaka biri original, habaho n'urundi rupirata, kandi ibyo byose bikaza bihanganira ku isoko ry'umubirimo. Rero rimwe na rimwe ari igihe pirate kuko ibishashagirana kurusha original, hari igihe hari abantu bitabira kurusha original. Muri iki gihe rero impamvu abantu bamaze gutakariza abahanuzi icyizere ni uko abaje ari pirate, baje bafite umuriro mwinshi cyane, ariko kandi mu gushashakirana kw'ibyo bari bafite, abo bantu bataye icyizere bagitariye abo bahanuzi, ni uko babonye yuko ibyo babwiwe bari bahururiye byabaye ibikayutse. Byabaye nka rya jambo Yesu yandikiye Matayo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo ibice 5:12. Yesu arimo abacira umugani aravuga ngo muri umunyu w'isi, iyo umunyu ukayutse nta kintu uba ukimaze. Muri iki gihe rero iyo uhuye n'umuntu warangiza ugasanga yakayutse, uhita ugira ngo n'abandi bose barakayutse. Ntabwo ariko bimeze. Bamara impungenge abantu bakurikiye Umuremyi TV n'abakurikiye Ibyizerwa TV n'abakurikiye Shaka Imana TV. Nagira ngo mbatangarize yuko ibya Yesu ntibyakayutse, n'abahanuzi si bose bakayutse, ariko kandi baranahari, bagomba no kubaho, ibizanarangira. Kuko Yesu nibutse ko yagiye kureba aho bari bateye imbuto ngo z'amasaka, ngo nuko arangije asanga n'urukungu rwamaze kugira gute kugeramo. Abigishwa baravuga ati tururandure rero. Arababwira ati hoya, mwirurandura nimureke bikurane. Iki gihe cya none urukungu rugomba gukurana n'amasaka. Abavuga iby'ukuri by'ijambo ry'ubwami bw'Imana bagomba gukora, ariko kandi n'abafite ibindi bihabanye ndetse bisenya n'iby'ubwami nabo bagomba kubaho. Ni ku isi yubatse, ni nako uwayubatse yayubatse, kandi niko tuzarenda tunayisoza. Urakoze cyane. Uyu muntu umwizera, yego, ufite mbese yo confused, kushidikanya ku bahanuzi, azasobanurirwa ate? Azamenya ati uw'ukuri original ndetse n'uwo nguwo wa pirate? Urakoze cyane. Bibiliya ibivugaho neza. Bibiliya ibivugaho neza yuko Yesu barabimubazije cyane. Baravuga ati ubundi abo bantu tuzabamenyera kuki? Bene abo bahanuzi, abo bose bitwaje Bibiliya, bose bitwaje Bibiliya, yego, baravuga indimi, kandi ibyo akora byose bakora mu izina rya Yesu. Bibiliya rero ivuga yuko bazabamenyera ku mbuto. Imbuto basangana, izo bera. Hari imbuto twebwe tugaragaza turi imbere ya kamera nk'uko nguko twaje kubwiriza ubutumwa bwiza, turi kubwira abantu bose bareba Nzabandora Patrick bavuga turiya mugabo ni marayika ushingiye ko wambonye imbere ya kamera. Ariko aho unzi, aho nuye, uri karitsiye, menya amakuru, mbana n'abandi mu rugo rwanjye bimeze bite. Izo mbuto zizakumenyesha koko uwo muntu uhora imbere ya kamera abwiriza abantu ubutumwa bwiza, niba ari we koko w'ukuri, ibyo avuga niba koko bihabanye n'ibyo akora. Ariko kandi Bibiliya yaravuze ngo muvuge iby'ukuri nk'uko biri mu mitima yanyu, kandi ugicyuzuye umutima, Abanyarwanda baravuze ngo gisesekara ku mubiri, cyangwa se gisesekara ku munwa. Tuzabamenyera ku mbuto. Iyo tuvuga imbaraga z'Imana,
tuba tuvuga mbese gukomera kw'Imana. Abanyamwuka cyangwa babanye n'Imana bagiye babona imirimo y'Imana. Ariko hari ikintu umuntu yakwibaza muri iyi minsi, koko twemera ko Imana igikora imirimo n'ibitangaza, ariko se kuki ibitangaza bibayeho abantu bahita babyitira muri iyi minsi bakaba ko byakozwe na shitani? Ese Imana ibitangaza byaba byarayishiranye ko ibibaye abantu bahita bavuga ko biri guturuka kwa shitani? Urugero, hari hirya no hino tubona nk'abantu bagenda basengera abantu bagakira. Hari nk'umubatizo uherutse kuba ahantu, noneho abantu ntari ugufashwa cyane bararambara hasi kuri abantu bahirima bakaruka, mbese bari kudirevurwa. buriya Ni iby'Imana cyangwa ibya shitani? buriya rero hari ikintu nshaka kubanza kuganiraho n'abantu bakamenya ukuri kw'ibintu bisigaye biriho uyu munsi wa none. Ahantu ibintu byaje gupfira rero ni uko ibyari mu bwiru byaje ku karubanda. Ni ukuvuga ngo ibi bintu byari mu bwiru, gusenga kwa kirokore kw'abakristo byabaga mu bwiru, ariko kubera yuko tugeze mu isi ya social media, ni ukuvuga ngo kandi social media yo ishaka ikintu gituma yavansa imbere. Kenshi bahita bakunda no kureba akantu gato kabi kabonetse kugira ngo abe ariko baperezanta imbere, ndetse bakanakitirira yuko byakozwe mu izina ry'Imana. Kabone nubwo byaba ari imigambi ya Satani yari ibayeho mu ubwo buryo kandi byari no gukemuka neza, ariko uyu munsi wa none abantu bihutira kureba ibyo bintu, ndetse rimwe na rimwe byinshi babisize izina, babyitirira izina ry'Imana, ariko ubundi Imana ntabwo Imana yacu ari Imana igoramye, ni Imana y'ukuri kandi izahora ari iy'ukuri. Rero impamvu nanone ku kibazo mbajije ati wewe bibona ute babyitirira shitani, se koko najya ngo mbatangarize ngo Satani arakora. Uriya n'umuntu utemera ko Satani adakora, nta nubwo azemera Imana. Uriya nutamenya imbaraga za Satani, nta nubwo uzamenya imbaraga z'Imana. Satani ariho arakora, kandi nk'uko wambajije mu kanya umbaza iby'abahanuzi bo muri iki gihe, nkakubwira yuko harimo pirate. Muri ibi bintu by'abakora ibitangaza harimo abari pirate, ariko nyine bafite ingo zabo bubatse muri ubwo buryo, kandi ibyo bakora nyine bikaba byemerwa kuko bari mu gihugu cy'umudendezo babikoreramo. Ariko hari n'ibikorwa ari ukuri kandi k'umwuka. Cyakora ibyavansa muri iki gihe cya none ni ibya pirate. Ibya pirate bikunze kwavansa, bikamenyekana, bikamamara, ndetse bigahururirwa kuko impamvu bifite sapoti y'ibigaragara by'umubiri. Ariko ibi bintu by'Imana kuva na kera kose bisaba kugira ngo umuntu asenge, yizere, ategereze igihe Imana izasohoreza. Imana itugirire ubuntu cyane. Nuko nguko ibintu bimeze. Ubwami bwa Kristo burahari, n'ubwami bw'umwijima burahari, kandi byose icyakora tuzagenda tubimenyera ku itandukaniro y'uko ibyo bintu bigize gute byubatse. Ese koko ibi bintu bavuga byaba ariho b'abahanuzi b'ibinyoma n'abakoresha izindi mbaraga, ikizabikubwira ni birama, ntabwo bikomera, ni birama, fondasiyo yabyo isenyuka vuba. Ariko ibi bintu by'ubwami bw'Imana nubwo byagenda gute birakomera. Kabone ko Imana yabwiye Petero, yamubwira ati Petero, itorero ryanjye ryubatse ku rutare, naho amarembo y'ikuzimu yakinguka ntazarishobora. Yesu avugira ijambo yari azi ko amarembo y'ikuzimu azakinguka byange bikunde. Tugeze igihe itorero ryubatse amarembo y'ikuzimu akinguye, kandi ibigomba kurinyeganyeza ni iby'amarembo y'ikuzimu, kandi kiva ikuzimu nta kindi ni Satani n'abadayimoni, kandi nta kindi kibazana ni ukuza kunyeganyeza itorero, bakanyeganyeza abera. Danieli yabwiwe ijambo aravuga ngo ubwo uzabona imbaraga z'abera zimenaguritse, nibwo muzamenya yuko ikizira cy'umurimbuzi cyahagaze ahera. Ubisoma byitondere, icyo gihe rero niko kugaruka k'umwana w'Imana. Ibi biri guteguza kandi biri gutegura kuza k'umwana w'Imana. Aho uyu munsi ubutumwa bwiza butarimo kugaragara, ahubwo hakagaragara ibijyanye n'imyumvire y'abadayimoni, hakozwe ibitangaza by'abadayimoni. Imana itugire neza. Naho ibijyanye n'umubatizo warumbajijeho, wenda uherutse gutambuka, ngeze ntabwo nabikurikiranye, ariko nshingiye uko bimbwiye, niba koko harabayeho umubatizo, hakabaho abantu bavuye mu mazi bakaryama hasi, abandi bakanaruka. Kenshi iyo operasiyo y'umwuka ibaye ku muntu,
operasiyo y'umwuka ni ikintu gikomeye cyane. Yibaye ku muntu haboneka impinduka byange bikunde. Uyu muntu Mwuka Wera yasuye ni umuntu w'umubiri. Uyu muntu w'umubiri rero ntakaba yasuye we n'imbaraga z'umwuka, iteka agira intege nke z'umubiri, kugira ngo kuko umubiri uba utarasiporota kwakira izo mbaraga z'umwuka. Ni nayo mpamvu ushobora kubona abanje kuryama kubera imbaraga yakoresheje ari muri uwo mwuka, noneho niba yazikoresheje ari no mu mazi, urumva ko igihaha kirananirwa. Niyo mpamvu rero aryama. Uyu muntu wamutunzeho kamera rero we tena ahita yavansa avuga yuko atari umubatizo, ndetse ni mu zindi mbaraga, agashaka kugaragaza ko ari imbaraga z'abadayimoni, ariko tena nuko umwuka yakoze operasiyo muri abo bantu. Urakoze cyane. Batangiye tubwira yuko ikibazo cyabayeho ari uko abantu batagisengera mu ibanga, kuko wavuga ngo birashoboka ko n'abakorera Imana habayemo kurangara no kubura ubwenge, kuko na muganga yagiye kuvura umuntu yegekaho urugi cyangwa agakuriraho rido, yagiye gukura umuntu iryinyo, agiye se kumutera urushinge, ntabwo akubwira ngo zamura ipantaro tugutera urushinge ku kibuno, ahubwo yegekaho akuvura yakinze, kugira ngo ufite security, kugira ngo ufite security, wowe ufite security. Ngo rero abazabitwarike muri komenti, abakozi b'Imana bongera garuka ku isoko, bagira ibanga kandi ntibihimbaze, bakore umurimo w'Imana nk'abazawubazwa, kandi Kristo abazawukora neza azabagororera. Nuko rero twinjira mu kiganiro cyacu, kwari umukanya ko kugira ngo tunaganire. Umukozi w'Imana, reka tugusabe usenge, ubundi upfundure ku gaseke waje witwaje. Imana igumugisha. Nanone Mwami Yesu, Mwana w'Imana isumba byose nzima, wowe uduha kuramuka no kuramba, wowe uduha kubaho ndetse no gutera imbere, tugushimiye turi imbere y'izi kamera z'Umuremyi TV ndetse na Shaka Imana TV n'Ibyizerwa TV. Turasenze kugira neza kwawe abariko kuboneka mu ruhande rwacu, abakurikiranye iri tangazamakuru. Mwami Yesu, turatambutse ubutumwa bwiza, ariko kandi burimo n'impuguro zo muri iyi minsi ya none, ari nacyo kiganiro duhereyeho. Ariko tukweretse uyu mwanya mwiza turimo, ijambo ryawe ribiriye mu imitima kandi ribe inkomezi y'imitima. Tugushimiye kubyumvishe kandi ugiye kubikora, ni mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu tubisabye twambaje. Amen. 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 Bakundwa bene data, nshuti z'umusaraba, twari turi ku kiganiro kigira giti iyi minsi ya none n'agakiza ko muri iyi minsi n'ibiriho uyu munsi wa none, nabyo twari tubanje kunyuramo, ariko kandi tunagaruke kugira ngo tuboneho no kuganira ijambo ry'Imana. Yesu atugirire ubuntu cyane. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, tugiye gusanga mu gitabo bita igitabo cyo Kuva, cyangwa se Kuvayo, cyangwa se Yimuka Misiri, mu bindi bitabo yita Bibiliya ntagatifu. Tugira ngo dusangire iri jambo ribonetse mu Kuva ibice 3, umurongo waho ni umurongo wa 19. Imana itugirire neza. Tugiye kuganira kuri aya magambo twahaye umutwe w'intego ivuga ngo Imana izi Farawo, izi Farawo, izi n'ububi bwa Farawo, ariko kandi Imana idutabaye amaboko ya Farawo. Imana itugirire neza. Imana izi Farawo kandi izi n'ububi bwa Farawo n'amaboko ye, ariko kandi Imana idutabaye ubwo bubi bwa Farawo. Yesu atugirire ubuntu. Reka dusome iri jambo. Aravuze ngo, kandi nzi yuko umwami wa Egiputa atazabakundira ko mugenda, naho namushyiraho amaboko akomeye, nanjye nzarambura ukuboko kwanjye mubitishe Egiputa ibitangaza byanjye byose nzakorera hagati yaho, nyuma yabyo azabareka mugende. Imana itugirire neza. Tuyongeze 21 ngo, kandi nzaha ubu bwoko kugirira umugisha ku Banyegiputa, nimuzagenda ubusa, ahubwo umugore wese azasabe umugore w'umuturanyi we, ndetse n'umugore umucumbikiye ibintu by'ifeza n'iby'izahabu n'imyenda, byambike abahungu banyu n'abakobwa banyu, niko nzanyaga Abanyegiputa. Imana itugirire ubuntu cyane.
mwene data wowe uneze amatwi ku Muremyi TV, Shaka Imana TV ndetse n'Ibyizerwa TV, ndagira ngo nkubwire ngo Imana izi Farawo uri ku buzima bwawe ndetse n'amaboko ye irayazi, ariko kandi Imana igukijije ububi n'amaboko y'uyu mugabo bita Farawo. Amagambo tugiye kuganiraho twayita intangiriro y'urugendo rw'Abisiraheli kuva muri Egiputa bagana mu gihugu cy'isezerano bita i Kanani. Uyu munsi wa none ntabwo nzi Egiputa uherereyemo, ariko mu izina rya Yesu Kristo, nubwo hari Egiputa hari na Kanani, Imana itugirire neza. Nubwo uyu munsi tuganiriye ku magambo agaragaza uyu munsi wa none ubutware n'uburyo ki Satani ari gukora muri iyi minsi, kandi ndahamya neza ko Bibiliya ivuga ngo ubugome bw'uwo mubi buzakora mu buryo bw'amayoberane. Ndabona bimaze no kwerura, ahubwo atakiri gukora mu buryo bw'amayoberane gusa, ahubwo yamaze no kugera ku rwego rwo gusa nk'uwerura, ariko ntarerura kuko umwami Yesu ntaratwara itorero. Ibyo byose biracyari mu buryo bw'ubwiru bw'amayoberane, ariko birenda kuzasobanuka. Yesu atugirire neza. Ibya Egiputa ndetse n'Abisiraheli byarasobanutse. Igihe cyose Farawo yabayeho ari gukoresha uburetwa Abanyegiputa, Abisiraheli, nagira ngo mubwire ngo Imana yarabirebye iri mu ijuru, yumvira birambiwe, ibona yuko ikwiriye kuza gukura ubwoko bwayo muri Egiputa. Yesu atugirire ubuntu cyane. Dusomye ijambo ritubwiye ngo kandi iyi ni Imana yari iri kuvugana na Mose, iramubwira ngo kandi njyewe Farawo ndamuzi. Ushobora kuba utamuzi. Nagira ngo mbibutse ko Imana ibwira Mose uyu nguyu yavukiye muri Egiputa, arahazi kandi yarerewe kwa Farawo. Farawo uyu wari uyoboye iki gihe yari umusore barareranywe, bose bari baziranye, ariko nubwo bareranywe bari baziranye, baniganye igisirikare, biganye amashuri y'ubutegetsi, ayo yose barayiganye, ariko ntabwo Mose yarasobanukiwe ububi bwa Farawo ubwo ari bwo. Ariko Imana iramuzi, izi n'ububi bwe, izi n'amaboko y'uko Imana yamushyizeho atarekura, ariko Imana yo izi Farawo, ni nayo ibasha gukura Abisiraheli mu maboko y'uyu mugabo bita Farawo. Mwene data mukundwa, imbaraga zikurwanya Imana irazizi, kabone nubwo waba hari uko wabihishukiweho gatoya, wowe ntiwabisobanukirwa. Kabone nubwo wenda waba waravukiye aho ziri, ushobora kutamenya ububi bwazo, ariko Imana izi ububi bwazo, ije no kuzigukuramo. Imana y'amahoro itugirira ubuntu cyane. Ijambo tusomye ritubwiye ngo iki? Imana ivuganye n'uyu mugabo, ivuganye na Mose, iramubwira ngo ndazi yuko umwami wa Egiputa Farawo ndamuzi, naho namuramburaho amaboko akomeye, ndazi ko atazabakundira ko mugenda. Imana izi yuko Farawo atakureka ngo ugende, ashaka kukwica, ashaka kuguheza mu buretwa, ashaka kutazatera imbere, ashaka kutazakira, ashaka kutazabaho, ashaka yuko utazabyara, ashaka kutazashaka, ashaka yuko utazagira icyo ugeraho. Ariko Imana imuzi, ije kugukura mu maboko ye, kandi niza kugukura mu maboko y'uyu mugabo Farawo, ntabwo izakure kugenda imokoboko gusa n'igihe wataye. Imana itugirire neza. Nidusoma aya magambo, turasa nk'abasimbukiye mu gitabo cy'Itangiriro, turaza gusangayo andi magambo y'umugabo bita Yakobo. Yakobo ni umuhungu wa Isaka mwene Abrahamu. Uramuzi uyu mugabo bita Yakobo, uzi yuko ajya guhabwa umugisha uko byagenze. Urazi yuko mukuru we yagiye guhiga, undi nawe yinjira mu mukumbi we, abagira se inyama umugore we Rebeka, amutekera inyama zimeze nk'uko yari azizi, arajya. Noneho Yakobo ahabwa umugisha na se. Mwibutse ko icyo gihe Sawu yagize gute? Agarutse azanye umuhiga, agaruye se, nibwo se yamweruye amujya umugisha wose nawe utanze. Yakobo ni Yakobo koko izina ni ryo muntu, umugisha wose nawe umusabiye yawujyanye, ariko nta kundi byagenda, uzatungwa n'amaboko yawe, nta kindi kizagutunga. Yakobo umugisha yawujyanye. Icyo gihe nagira ngo mbwire, kandi ahangaha mvuganemo n'abantu bafite amasezerano y'ibyo Imana yavuze. Hari igihe umuntu avuga ngo none se ko ngewe Imana yavuganye nanjye, ubu koko nageragezwa. Mbibutse ko tudafite nta sezerano ryo kutageragezwa dufite, ahubwo dufite ko isezerano rivuga ngo tuzarindirwa mu bigeragezo. Naho kugeragezwa ni ibya buri muntu wese,
niba wizera uri umwizera wizera Kristo, najya mubwire ngo intambara y'ibigeragezo yirahari, ariko kandi isezerano ryo kurindirwa mu bigeragezo turarifite. Imana izakurinda nubwo ibigerageza bigize gute bihari. Uyu Yakobo rero nubwo ahawe umugisha ntibikuyeho kugeragezwa ndetse no guhunga no gukebereza bidahari. Rero ahubwo ntibikuyeho yuko umugisha nanone kandi utamuriho. Imana itugirire neza, Imana y'abera itugirire ubuntu. Yakobo yarahunze, ahunga mwene se Esawu wamuhiga, agera kwa sebukwe bita Labani, ari we yari na nyirarume. Bibiliya ivuga ko yagezeyo akunda umukobwa waho bita Rasheli, ariko birangije aramutendera. Ni inkuru ndende tutagiye gutindamo. Muzi ko yamaze imyaka 14 atendera aba bagore. Atendera uwa mbere bamuha Leya, ubwa kabiri atendera na Rasheli baramumuha. Yamaze imyaka igera mu 10 yose atendera umukumbi, bamuhindura ibihembo inshuro 10 zose. Uyu Yakobo yahuye n'ibigeragezo, kandi ni umuntu wari waremerewe umugisha kubugeragezwa. Haleluya! Kuba waremerewe Imana n'umugisha, kuba Imana yarakubwiye kuzakomera ntibikuye kutazageragezwa, kuba Imana yarakubwiye yuko uzaguka ntibikuye kutazahura n'abakunyaga ndetse n'abakurenganya. Ibyo nibivuyeho, ariko ahubwo Imana nyirisezerano nizakunda yuko urekurwa amaboko gusa ngo ugende amaramasa. Uyu mugabo bita Labani rero, Yakobo amaze guhaguruka yaramukurikiye ashaka kujya kumunyaga. Imana ikangara Labani, iramubwira ngo ntugire icyo ubwira Yakobo, kandi Yakobo si uwo kunyagwa. Ntugire ijambo ribi cyangwa ibyiza umubwira, kuko Yakobo ni umugaragu wanjye. Imana iramukangara kugeza ubwo yageze kuri uyu mugabo bita Yakobo. Labani ahamugezeho atangira kumushinza iby'imana ze. Imana ze zari zajyanwe n'umukobwa bita Rasheli, ariko arazisaka mu mahema arazibura. Arangije aramubwira ngo niki nagukoreye Labani gituma ungendaho? Iyo ari Imana ya data, Imana ya sogokuruza Abrahamu, iyo Isaka yubaha, itabanye nanjye n'uwo wabuze kunyaga nkagenda amaramasa. Ariko Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye, ibona n'umuho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangara. Hari ibintu Imana ije gukangara kugira ngo utazagenda imbokobuko, kandi Imana yarwaye amasezerano yo gukomera no gutera imbere. Ntabwo Imana izakunda ugenda gutyo gusa. Imana izakangara Labani waje mu buzima bwawe. Imana izakangara ibyaje kukunyaga, ibyavuze kutazabaho. Imana irabikangaye ugiye kubaho mu izina rya Yesu. Imana ikugarutseho, kandi Imana irakurengeye. Izina ry'Imana yacu irihabwa icyubahiro. Imana iragutabaye, igukuye muri ubwo buzima. Niko byagenze muri iri jambo dusomye ryo mu gitabo cyo Kuva, ritubwiye ngo Imana ibwira uyu mugabo bita Abrahamu, ibwira uyu mugabo bita Mose, iramubwira ngo yewe Mose, ndamuzi Farawo umwami wa Egiputa, ntabwo azabakundira ko mugenda. Kabone nubwo namushyiraho amaboko akomeye, ntabwo azabakundira ko mugenda. Ariko umva icyo ngiye gukora, ngiye gukubita Egiputa, mbanza nyikubitisha ibitangaza byanjye. Imana ize mu buzima bwawe. Hari abantu batakemera Imana idakoze ibitangaza ku buzima bwawe. Hari abantu batakemera kusenga Imana idakoze ibitangaza bibahamiriza kubana n'Imana y'ukuri. Hari abantu batakemera yuko wakijijwe Imana idakoze ibijyanye n'agakiza waciriye mu buzima bwawe. Imana igiye gukora ibitangaza muri wowe, igiye gukora ibitangaza mu buzima bwawe, igiye kubikora mu rugo rwawe, igiye kubikora muri karitsiye, yewe igiye kubikora no mu mashuri wize, kugira ngo bamenye yuko ubana n'iki n'Imana. Yesu atugirire neza. Ariko ngo ndabizi ko Farawo umwami wa Egiputa ntiyabakundira ko mugenda, ariko nzakubitisha Egiputa ibitangaza, nyuma nzakorera muri byo, andi nyuma aho ngaho azabarekura mugire gute mugende. Imana ize mu buzima bwawe. Farawo akeneye imbaraga zimwemeza yuko Imana iri kumwe nawe kugira ngo akurekure. Ubwo burwayi bukeneye imbaraga z'Imana ziza zikabushongesha, kugira ngo zimenye yuko hejuru y'imbaraga z'ubwo burwayi, hejuru y'ibyo bikubabaza, ko hari imbaraga zitanga ubuzima mu izina rya Yesu. Umwanditsi wa Zaburi ya 93 umurongo wa 3 yaravuze ngo Uwiteka, inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo, amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Hari ibintu byahoreye ku buzima bwawe, hari ibintu byiteye hejuru ku buzima bwawe, hari ibyagusakurije, hari ibyakwambuye agaciro, hari ibyakwambuye ubuzima, mbese rero ngo wowe nuzabaho. Hari ibintu byavuze ngo biguhagaze hejuru, ariko mu izina rya Yesu Imana ikubitishije Egiputa ibitangaza. Farawo Imana iramuzi,
ariko Imana izi n'ububi bwa Farawo, igukijije amaboko y'uyu mugabo bita Farawo, igukuye muri ubu buzima bwita Farawo. Ntabwo tugiye kuvuga kuko hari igihe twakomeretsa, ari abantu baje ku buzima bwawe bigira nka Farawo, bigira inguyi, ariko Imana igiye gukora ibintu bibemeza yuko ubana n'Imana. Mu izina rya wa mugabo unkurikirana, wa musore unkurikirana, wa mukobwa unkurikirana, we mudamu unkurikirana, nagira nkubwire ngo Imana ikoze ibitangaza. Hari abantu bavuze ngo ntuzubaka ngo rukomere bitewe nuko bazi gakondo yawe, bazi aho uvuka, bazi ubuzima bwawe, bazi ko uri umukene, bazi ko utize, bazi yuko nta na rimwe na kabiri uzi. Ariko nagira ngo babwire ngo Imana igiye gukora ibitangaza bibemeza yuko Imana iri kumwe nawe. Upfa kuba wizera gusa, upfa kubana n'Imana gusa, Imana itugirire umuntu cyane. Hari ijambo nasomye muri Esiteri, turimo kuganira ijambo, hari ijambo nasomye muri Esiteri ibice byaho 9 umurongo waho wa mbere. Haravuga ngo nuko mu kwezi kwa 12 kwitwa Adari, itegeko n'iteka by'umwami byenda gusohozwa, ari wo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bari bubagireho ububasha, ngo ariko birahinduka, Abayuda bagira ububasha ku banzi ba. Nanya nkubwire ngo nubwo ubaye mu buzima budahinduka, Imana ije guhindura ubwo buzima kugira ngo ibyari bigufiteho ububasha nawe ubijye hejuru, bigireho ububasha mu izina rya ibyendaga kukugiraho ububasha, bigiye guhinduka nawe ubigireho ububasha. Ibyari byarafashe itegeko ry'ubuzima ku buzima bwawe, Imana igiye kubyambura itegeko, ni wowe ugiye kubigiraho itegeko. Ibyari byaragufashe ijambo, Imana igiye kubyambura ijambo kugira ngo ugire ijambo ku buzima bwabyo mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu turi ku ijambo rivuga ngo Imana izakubitisha Egiputa ibitangaza. Imana ije mu buzima bwawe ikubitishije Egiputa ibitangaza, ikoze ibitangaza ku buzima bwawe. Yesu atugirire neza. Twasomye ijambo rivuze ngo nuko Uwiteka bwira Mose ati nzakubitisha Egiputa ibitangaza, nyuma nzakorera muri byo Farawo abarekure, kandi ntabwo nzabakundira ko mugenda. Ubu bwoko bugiye kugirira umugisha kuri ku buryo butazagenda imbokoboko gusa. Ugiye kugira umugisha kuma amahanga iyo ari yo yose urimo, ugiye kugira umugisha kuma. Imana ije kukuzahura, Imana ije kugutabara, ugiriye umugisha kuma, ntabwo uzayavamo imbokoboko gusa. Imana ikugarutseho wa mugabo we, ntabwo uzagenda utyo gusa. Imana ikugarutseho wa mudamu we, Imana irakurengeye. Yesu atugirire ubuntu. Nuko aravuga ngo kandi umugore wese wo muri bo azatira umugore w'umuturanyi we ibintu by'igiciro by'ifeza n'iby'izahabu. Imana itugirire neza. Uko niko nzanyaga Abanyegiputa. Imana hari abantu igiye kunyaga. Nibutse ijambo nisoma, nibutse ijambo umwanditsi wa Yesaya yanditse mu bice 45, ni ijambo ribwira Kuro. Rero ngo iri nibyo mbwira Kuro, mfashe ukuboko nkamujya imbere nkamuneshereza amahanga muri imbere, nzakenyuruza abami kugira ngo mukenyeze. Hari abantu Imana ikenyuruje igiye kugukenyeza nawe. Dore igihe isi yakwambikiye ubusa, dore igihe isi yakunyuriyeho n'akenda ko mu buhinju hawe, Imana ije kugukenyeza mu izina rya Yesu. Imana hari abantu inyaze kugira ngo igukenyeze. Yesu abagirire neza. Bakundwa inshuti z'umusaraba, bantu b'Imana bo kuri Shaka Imana TV ndetse nabo mu Byizerwa TV, Imana ibagiriye neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu Yesu mwiringiye, uyu Yesu mwamenye, uyu Yesu mwizeye, aje gukora ibitangaza. Naho Farawo, naho ibikurwanya, Imana irabizi, izi ko naho yashyiraho amaboko y'amasengesho menshi itarekura, ariko ije gukora ibitangaza bituma utabarwa ukarengerwa. Yesu abagirira ubuntu. Rero Imana yabera ibagirire neza. Nakwibutsaga ngo ntuterwe ubwoba n'uburemere bwa Farawo uhagaze imbere yawe. Yesu aramuzi, none aje gukora ibitangaza bituma Farawo yemera akabarekura mukagenda. Imana ibaha umugisha cyane. Data wa twese w'icyubahiro kandi w'imbaraga, ndagushimiye kuko umukozi w'umuhanga. Ngushimiye ko uri ibyiringiro by'abagutegereza. Wewe warengeye Abisiraheli ukabakiza amaboko y'uyu mugabo bita Farawo akabarekura. Nanone ngushimiye ko hari amaboko yafashe uyu mudamu, hari amaboko yafashe uyu mukobwa, hari amaboko yafashe uyu mugabo, hari amaboko yafashe uyu musore, ariko terebune shawa sirirgo. Ngushimiye ko aya maboko amurekuye Mana. Ngushimiye ko aya maboko yari yaramufashe avuga ko atazarongorwa, ndagushimiye ko amurekuye. Ngushimiye ko aya maboko yamufashe avuga ko atazubaka uyu musore, ngushimiye ko amurekuye. Ngushimiye ko amaboko yafashe ubutunzi bw'uyu mugabo, ubutunzi bw'uyu muryango,
mwami Yesu amurekuye, abaye umutunzi utungisha n'abandi. Imana ikoze imirimo n'ibitangaza kuri we, tubisabye mu izina rya Yesu twizeye, amen. Amen. Tuyi nomero za telefoni wari kwifuza gusengana